ashira isu ubuzima niki mana ndananiwe ndananiwe banjisigitambo isu ubuzima niki shenye mwe cyagiye menya ko bakwadopse kuntu byabaye diro hako my sister uzi ko ari agashitani no kuva mu bwana ii uzi ko ari unkuye mijisho eh ngo bawirya mu bintu by'iwacu we na nubwo tuvukana ii sinzi yo bagutora Yesu we my sister twarakundanaga ahubwo hari giye kazagamo ukaye akishareka satani ni umugome hako mamya ko bwarugana Nubwana kuko ndabizi ko nta mutima mubi wabaga ufite kandi nanjye ibyabaye hagati yacu twese nta mutima mubi ikinyenzi nuko tukiri kumwe my sister nicyo ariko kizadutandukanya mu ntambara zose tunyuzemo imana ikaba ikiduhagaritse hamwe niki cyadutandukanya ariko aho rero baragowe umva hazagira utwitambika hagati nibwo bazabera ko turi abavandimwe umva ko tukira umweze mu kabuko ni uko pfunda vunitse njya muri yambashyamba ngo kureba ngo rwa sky kinigi ewe no gukutanga baba umva mubwiye na amashyamba se ko ari nyungwa hari ni mu bitaka nageze nsa na kavirivundi ukumva ubwo ikintu gihari nenda kukwaka nimero za rudomoro nige nandi mangubwira kwango wowe ibyukunda ibyukunda ntabwo bivuze ngo hari nabandi bantu bazabikunda eh nari ibyukunda nibyo umuntu akunda ntabwo abantu twakunda ibintu nibyo niyo mpamvu urumva vuga ko ngomba kurwana urukundo rwanjye nawe bifashijwemo n'Imana niba ababyeyi batabikunda yego ariko ngiye mfite amahitamo yanjye mfite urukundo rwanjye ariko ushagura areba ubugari bw'imana ukabasha kubufatisha njye byarandenze ubugari bw'imana cyangwa si imbaraga z'imana power babyita power power of God ariko uzaje uranyigisha ibintu byinshi power z'imana power z'imana power of God oho God God okay ariko tukiri kuri ibyo by'imbaraga z'Imana ariko ubona ukuntu Imana iba itangaje mana we kei mwana wa mama mwana wa data wagerageje ukongera ukaba umuntu ugakizwa kuko narangize yere kuwa ndi mu nzozi nari maze gusenga ndiko ndasenga ngiri yere kwa uri muri gereza ufunze kera wambaye amapingu kandi nza kugira gutya mbaza Yesu ndamubaza ngo mbese ngo uyu mugaragu byagenze gute Imana izimbwira ngo ugiye kongera kwibirindira imwe gusa bahite bagufata tuzabacika bahita bagufunga wagarutse ukagaruka ubuntu bw'Imana cyakoze kura se reka mubaze ikibazo kimyiramba ngira ngo turaziranye hari inzozi z'abantu berekwa ni inzozi z'abantu barara barota zidafite icyo zivuze zidafite icyo zimaze nk'izo nzozi zawe zo kumbwira ngo ugiye nafungwa humura ntabwo ari vuba dore ivumbi ryakugiyeho ahubwo nabaye umweru
naje nk'abasirimu wumva ari ukuntu nza gutya mu rugo bakagira ngo ndi hafi ariko ngo ujura bibakora we be yaransekeje ubushize twaraho yarambira ngo bambe ngasiga bibeta woya ndabyuka nkikubitiramo ka jogging nk'aka ngaka gapira hambara utudukwati cyangwa se twatwe twose bakagira ngo urumuri zakaritse ubwo bagira ngo ndaho hafi nji kumuturanye n'umeje nje ntazajura binkorane ngo umugore wawe ntagonje ni complica mu buzima nuko ariko ni byiza so rero abazi ngo nda around ariko banaje kureba urukundo rwanjye so rero imana ni imana kandi imana ikoraho imana ihoraho ibihe byose kandi nje nawe tuzayubaha izaba iya mbere mu buzima bwacu n'abandi bazaje baratureberaho bamenye ko hari imana ihuza abantu batari bakwiye kuba bahura ariko ikabahuza ikabaha umugambo ni ukuntu uriya muntu yari arimo tureba mbavuga ati se ari abantu bicaramo barakora iki uri ari gutasha ko ntari namubonye yahagaze aratureba reka nizere ko atagiye gukora bya bindi ntabwo yabikora twitsamure yatubonye nuko ku byo gusenga imana yanyungu yagatekerezo ngiye kwikorera iperereza nk'umusirikare chanomero za rutomoro ngiye kwigira fandi urazimenye kwigira fandi nge mu iperereza ariko mbutse namenye ko ari domoro wanyinishije ya mikino umva gakiza nzaba ngashyize hasi oya se kandi sisi nzamanuka ni panishyushye nzatugusereza ina yego kurabamenya uramenye tuzi tumaze iminsi turi mu masengesho se turwaniye iyo myuka mibi n'ibiki byose yesu we uramenye ariko nakundi winshuka nkuya sisi ndakwinyuza wakikiye uri byici n'ibi binkikiye murase mureka nkinishe uje nagwa ushire urukundo nasaze urukundo nasaze nasizowe nsanza ari rudomoro sweetheart ugomba guca bugufi ahubwo ikintu tugomba ngaca bugufi ikintu tugomba gukora ni ugusenga tugasaba uwiteka akakwereka inzira ya nyayo akakwereka uwo yakugeneye wa nyawe uyu ibyo bireka ahubwo wema nimero za rudomoro mwereke harya ngo urashaka nomero za rudomoro wezi imirinde nzabikwereka ndebera ndumva nzifite byanga byakunze ngewe si ukurota abantu barota ntago baba bafite ukwizera ntago baba bafite ubusabane bwinshi cyane na Yesu ariko njewe hari ukuntu mba nabanje ngafata umwanya ngasoma Bibiliya kini gitabo ni Bibiliya ijambo ry'Imana Bibiliya yera irimo irimo amagambo akomeza imitima siko ubundi kera ukuntu ukuntu bwahindutse kera iyo wakoraga icyaha wahita gupfa kuko ibintu by'ububandi wazanye ukahita ngira gutya nagutunga nka Bibiliya ugahita upfa ariko gakora kuri inshuti yaje si no gusengera ngo upfe nta nubwo nagusengera ngo uhinduke nk'imbabura cyangwa uhinduke nk'intebe abantu baje bakwicaraho cyangwa uhinduke isahani baje bakuriraho ahubwo nagusengera ngo ukizwe ahubwo ngo usengere uhinduke ukundi kuntu Bibiliya iravuga ngo ibya Kayisari ubiye Kayisari iby'Imana ubiye Imana nge nahisemo gufata ibya Kayisari ubwo niwe yaraje gukora bya bindi nahise yiruka bo ikamubwira mwambe buri gihe nazaga iwawe ababyeyi bawe bakampata ibibazo bambaza ngo uri mwende nde ntakubesha nicyo kintu gikomeye cyampinguranyije umutima ku buryo nongeye kwibuka agahinda ko kubaho utazi umuryango wawe ukomokamo uko babayeho cyangwa se uko babayeho imyifatire yabo byanjanye kure cyane hashoboka ku buryo mba nibaza se kuko ubunanje igihe kizagera mbone ababyeyi banje she buriya icyo kintu nagitekerejeho cyane buriya ngiye yo ntekereje ku kintu ngiha umwanya wacyo nkagerageza kureba inzira zose zashoboka z'uburyo nakemura icyo kintu niwe nashatse kubyinjiramo ariko atari neza cyane hari urugamba nabanje kurwana rwanjye nawe
urakeye na gahamagara ndaka. Yewe kamana yanjye. Kangiremwa. Kangire kangire. Nje kuhinga ugumusha, ugumushike pe. Yewe kamana yanjye we. None iki kibara ndagihera he ga mwuka byara. Kero arimbutse wowe sigara kuri byiko byo ngibyo by'Imana ayi kandi uziko kera kera kuguru kubivuga uko ngo giye mu rugi wacu by'Imana ngo twabyiziraga ke inshuti yanje ko ndabona hari ukuntu ugiye gufungwa kuririmbire ayi kandi mirongo ndayifite jugunya ngaho utange kubira umugara w'Imana ngo jugunya Jugunya ayi ke inshuti yanje hari ukuntu ndikonda ryama kazangira iherekwa uri kurafungwa kandi wagera muri gereza ukamupfa ayi inshuti yanje udakoze ntakarye rero ishingi ijambo ry'Imana uzarya ibipapuro ke nyamuna wakijijwe Ayi mana we umugara wawe wakongeye ukamugarukaho ukamugira ukundi kundo gusa kuri incuro nitwe gukora igishoboka cyose kuko gye ndi mukotanye ndakotana ndi mu rwana shyaka so ndashaka wenda mbikubwiye mbere ariko ndashaka gukora igishoboka cyose nkamenya ababyeyi bawe ni abahindwa tutazabyeyi bawe icyo kintu kandi ndakigusezeranyije igihe nzakigukorera nzi kuri urukundo rwanjye rero nta kintu kuri inshuro gihe nta kintu ntabasha gukemura kereka kinaniye kandi ubwo nyine ikintu kinaniye ubwo ni uko kiba kinaniye so rero niteguye kurwana intambara iyo yose kugira ngo tumenye ababyeyi bawe kandi nzakigukorera nuko ndagushimiye kunyemereye kugiye kumfasha kumenya ababyeyi banje kurumva ndumva mfite inyota yo kubamenya ku buryo ubu guhera ntaho nzongera gusohoka ntafite hari ubu ikintu nsigaranye hari agasaraba mfite hari mu rugo bwa nari navuze ngo ndanakambara noneho ni n'agakapu ngo umuntu wandeze ngo yakundaga kujara agenda nagiye guhura na mama nzaje ndabitwara kugira ngo ndebe ko nzabona ababyeyi banje umva reka nzeme amagarire yanjeje mu buzima bwayo Mahamagarira kamuhamagarira hari n'igihe yacikwa akivamo Gigi Rudomoro Akarame gigi mukoka mwiza Eh bite Rudomo Na mahoro namwe muragandi Meze gute se Asha meze neza uretse iki kibara canje nyine Nyine nashaka kuza kugusura nkagushimira Njewe sunzura cumbiki yewe imana ni nziza ni karibu rwose gije urumva ibyo nibyo wirigo nzabase ni karibu rwose njewe hano se kwa cari mu kindi gikombari ugarutse kigali se ndacari wacu ni ndahari none sina amahoro n'ukumambere mwana mwiza wowe unjimira ni karibu rwose wanje ni karibu ahora ahuguruye kubera wowe gigi Ego ariko se wa mugani
kizamfasha tuzashaka umwanya w'umugore twicaye tuganire impamakuru make ibyo wibuka byo baba barakubwiye kugira ngo nange bizamfashe gukora iperereza kandi nzi ko icyo kintu nikivaho icyatambamiraga urukundo rwacu kizaba kivuyeho nukuri kizaba kirangiye sinabonye ababyeyi babo bakene nta kindi kibazo bamfiteho uzi ukuntu bagorana baragorana cyane so rero reka tuzangiye kubigira ibyanjye n'ubundi uruwanjye reka kugira ibyanjye mbigemo muri igishoboka cyose cyane sibyo so muri ibishoboka byose kandi nzi ko bizagenda neza kandi ndagukunda nanjye ndagukunda cyane uko urashaka kongera gutuma nongera kwikorera amasahani ngiye kukugemurira wafunze akazi kawe niko kazoza kawe atakazi kawe ubuzima bwawe nibwatera imbere akazi kawe niko kazoza kawe atakazi kawe ubuzima bwawe buzasubira inyuma soma bibiliya akazi kanje na ka Yesu iyi ni bibiliya ntabwo ngiye gucapura abantu kera wowe ukunguka kugira ngo nashomere kera urashize reka ngusengere ndamasengesho ja asa umunyabyaha nkawe uri kumbwira ngo ushaka kumusengera wabikoze rimwe ndakumvira hari igihe wigeze kumusengera pe umva ngiye mujya mu mwuka ariko nari ngiye gupfa nizara kubera amasengesho yawe bro iyi ni isi tubayemo udaciye ubwenge utabaye macuwa bro uzambara n'ibiguni urabizi nkumva nibyo mba nkubwira bariya ntago batuma tudakora iby'urukundo rwacu n'icy'imana idushakaho erega ngewe ndashaka bari nko kudukundana tuzakora umuryango wacu tugira igisekuru kizadukomoka nk'uko mfite icyanjye cya Giribambe urumva dukora igisekuru cyacu dukora umuryango wacu ndetse yewe n'ibisekuruza ku buryo abana bazajya bavuga ngo ndi mwene runaka abana banje nawe bakavuga ngo ndi mwene tuzabigeraho iki cyatuza kubigeraho kandi noneho n'ikindi ubona nk'inkundura yo kuba utazi ababyeyi bawe utazi aho bagiye utabazi buriya nibyo ndi bavuga ngo kwibyara bitera ababyeyi neza buriya uramutse ubonye umwana ukagira umwe babiri batatu ntabwo waba ukibyibuka uwo munsi ndashaka kuzawubona afite akabebe gasa nawe ariko kagomba kuzaza gafite amasaga ameze nk'ago gawe kuki atahangiye arwaye uzongera kuvuga ko amasaga arwaye iyo nzakuvura ubona ko rimwe na rimwe mba nzambaye nzikuramo biterwa n'ikirere uko kimeze ariko ndashaka nyine akana gasa nawe nta kibazo shyira hano dushyireho yakashe nako iri ni ryo sezerano ntirumva reka nitaba alex wo kwa Kevin halo yes alex oya ntabwo ndi mu rugo hari ahantu nagiye mu nama inzu wayibonye imeze ite nakereka mvugane n'umutimeni wanjye ejo nzahita nkugeraho urabizi kuba mu cyaro pe ndekarebe nyine ni karibu umukobwa mwiza sarudomo ntabwo bibagaho agiye kugaruka ku bushake aje kureba rudomo ataje kureba rwa sikayi ejo nzamenya niba uje rudomo cyangwa rwa sikayi njye kwigira rimba ari kureba vamo sasa njye ndi kumva nta kibazo uretse ko numva njye mbarukwari narahagera neza oya ndakwizera UPI yaho nyine kimaze n'ikindi pe ikindi urabizi ko muri minisitiri uri gushakisha ahantu hafite jaride
nziza kuriya na nakunda uvuga ngo nziza kuriya nkaho wabonye ariko ndaza kuza guheza amafoto banyumuze kureba uko nafotoye bafite amafoto yaho hanyuma babizi mba nabanje kureba nimba umuriro ubasha kuhagera byihuse ariko ati ubizi ziburi umuriro na internet era nista irimo okay ya internet irimo ariko icyo nashe gucekinga nimba hari abantu aha barimo internet ariko itihuta mbona byo ndaza kuza kubireba na imikindi prafos ni sawa rangete cyangwa ni nazo gypsum okay aha okay ahandi hantu hari ikibazo hari inyuma ku gikuta nabonye dusangiye n'undi muntu ariko umuturanye ariko amakuru namenye nuko ari nyiraho wacyubatse none ukuntu busanga umuntu wari wacyubatse ugasanga ari gutanga amategeko kuko yiboneye amwe wanikaho n'umwenda bikaba ikibazo ngo mwanditse umwenda ku gipangu kiwe ya ariko ubwo ari nyiraho wahubatse ndumva ari byiza ah mu bintu bya mbere nabanza kureba mbere yuko ndeba ibyo by'amajaride n'ibiki ni parking ha parking rwose nini ifatika ajya imodoka nk'eshatu aho nta kibazo ikindi kandi wenda cyari kigoranye cyari kuza kutugora ni byangombwa so rero byangombwa kuba bihari ndumva nta kibazo gihari twamago ba heading nkajya kwishura nta kibazo giye none wagiye ninza kukazinda gusinyira sheke nyine urumva nimba tari bya paruwasi cyangwa se amazina y'inyama zina oya biri mu mazina yiwe urumva kandi mba nize ko ibintu by'abapadiri biba biri seriye nawe urabyumva ntago yaba aragiye gukina nabyo muri abapadiri ukuntu ujya wibika ibigo twajyaga tujya kwigaho by'abapadiri ukuntu babaga badukanyira buriya n'abubatse yagiye abakanira ku buryo utuntu twe batwubatse neza ari inzuzi ushobora kugura ugasanga umuntu yayubatse kugira ngo we akuramo amafaranga yiwe ugasanga inyuma niho harasize amarangi meza wayibona ukabona inzira buriya kandi mucanga nta kintu kiri muri sima ariko sinya ko abapadiri iyo mikino yo wayibazanira ku bintu byabo agahugahuye n'umunyutsi ndikumva ibyishimo biri kunzangurukamo yawaga gigi ubu se noneho mana yanjye tabo iyi rido nje kuyihindura se nje gucinkwa isi ncemo gihe wagiye gufata umutagisime hano naharimo amasaha ubwo singanira wega mana we hahigwa baza kuturora tugwana mu nda umwiza gigi yandumye hongo n'ingabo zanze mugana urukundo yangunze rwabyaye urukumbuzi urukundo iyo ruvuze ndo hano urarwumvira kandu aka kandu aka gakoresho kanje mu murimo mwiteguro ndazana amashu mutekere ndamutekere ingereko kanje guhinga mo kanje guhinga pe kanje yonje kureba icyo namuzanira Nazo chatinge neza urebe nimba na hataza muri bitite nabyo buriya rimana byangirije inzu y'umuntu urebe neza oya byo nabi chatinge rwose nyine ari ibintu nagiye nkubwira bumve ko ari byo bintu bya mbere nanjye mera aho ngiye kureba inzu kijyanye na parking nimba umuhanda uhagera hafi moto se umuntu wahafata byabasha kumwirira ko yabona moto wa hafi kijyanye n'umuriro nimba ubura vuba vuba amazi twa bananaje kuducekinga hakiri kare ariko se uri ko by'amazi hari inuza bafite ikigega cya reserve cyangwa twazakishakira kirahari pe njye ndashaka ibintu byose uzi nyine ibyo ngibyo twe turebe nimba ahantu wahashimye mbe nabasha hari n'ibindi bijyanye n'ibyo ngibyo byo nta kibazo ubwo ninza kuva muri ino nama turevuganaho neza Nindo setse. Nubu nina ringi hanze wa gatoya.
nahise watseho gatoya abantu banywera kofi abantu bari ku ruhande bandi nyine bari mu yindi sare. Ok, sawa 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 sawa. Ok, tara rwose murakoze. Vuga ngo mwami Yesu ndakwakiriye umbabarire ibyaha byanje. Vuga ngo mwami Yesu ndakwakiriye wabeje. Vuga ngo mwami Yesu ndakwakiriye umbere umukiza w'ubuzima bwanje wabeje. Ndakutona ndasindi mu nama. Eya turi mu nama y'urukundo. Uri iyi ni inama? Na hano banywera gakawa. None si inama ni iki? Hano inama ni iki? Inama ni ko akunda abantu babi abantu barenze umwe bicaye. Hari ikintu runaka barimo kugira gute kwiga bari bafatira umwanzuro. Reka turi ku mwanzuro w'ejo hazaza. Uri mu nama? Ya. Vuga ngo mwami Yesu mbabarire. Oya. Njye nta cyane koze. Iyi ni inama? Ni inama. Ahubwo ibyo ndimo gusobanura ntabwo byumva. Rego ko mana yanjye. None reka nkubwire. You say? Yes. Iyo nzu ko nzi ko hari agandi mazu menshi ufite urayishakira iki? Cya ariko ndi umunya business. Ngura inzu nkazigurisha nkazubaka. Kandi uzaje urampfunyikira wowe umbeshe? Oya. Nuzite ko ntabwo si ibyo nzu kare byo nkoramo. Kage company yacu niyo kubakisha amazu. Okay. So rero hari inzu twari tubonye tukadukeneye kugura nyine kugira ngo tube twayivugurura cyangwa se tuyikoremo n'ikindi kintu. Nuko. Urabona hano bari bari ku mazi. Ego, yabakuntu yambaye. Ariko arasa neza we, arakeye. Ahubwo iyi myenda uzi ko yiguze ntabizi. Ariko ufite umusore mwiza kweri kweri. Jacob wanjye ni mwiza. Nije, ariko byara abasore beza. Cyane, wabonye bambe. Nabo bambe. Ahirwa umukobwa ugiye kumutsindira nka shenge. Ako. Izi vakansi ziramuryoheye. Ziramuryoheye. Ariko ikibazo ni uko tutajyanye. Ahubwo ikibazo gihari weho wacukishije amafoto. Kandi hari akantu ushaka mwacenze cyagiye. Ndabareba undi buriya ko twari inshuti kuki utanyibiye akabanga ko bakundana na shenge. Shaha usigaye undyarya. Ariko se mama reka nkubwize ukuri tutabeshye. Bakazana baragwira. Ni gute najya kukubwira ibintu nyirubwite ataravuga. Nyirubwite se wowe ntabwo wakanyibiraho ukavuga uti uri miri. Urumva kandi nari miro uzi kubanganya nkubikira uzi kubura natwe bambe yaratarabitwerurira nyina tubwire ko bikomeje nabonaga gusa nyina afite ukuntu areba shenge ako simenye icyo bihatse rero nawe yarabicecetse uzi ukuntu buriya bambagira ibanga wagombaga kusanga mu cyumba urampunda sinoga ukambwira uti rero mama ukuntu bimeze urya umuhungu wawe nabonye anuganuga runaka sinari gucecaka bikaza niteguye akarasetsa ariko nubundi nta n'impamvu yo kukuba reka nkubwize ukuntu nubundi gusekura urukundo rwanjye warumbeye banza uvuge ngo mwami Yesu ndakwakiriye mwami Yesu ndakwakiriye karanga na ka kandi kandi na ka kandi kandi urukundo rwanjye ndiryo sezera nico gihanga bo shenge uriya nkimara kubona ko ababyeyi banjye basa n'abatambamira urukundo rwanjye nawe kandi ikindi nk'umuntu udashaka gusuzura ababyeyi wahawe uburere ntago nahise nshaka kugaragaza ko nsa nk'ubivuyemo kandi mu by'ukuri ngiye ngukunda ntagomba kuba so rero nifuje ko shenge nakugurira inzu inke nakugurira inzu yawe inzu ifite amabati n'ibisika se inzu nziza ifite buri kimwe cyarike cyose inzu ifite amabati n'ibisika n'imiryango yo kwinjiriramo ukayigurira shenge inzu nyanzu inzu nziza wowe icyo uzakora ni ugufata imyenda yawe ukagenda uzasangamo buri kimwe cyose ukayibamo ntazajya ngushaka nkaza nkagusura ntazajya numva ngukeneye nkaza nkaguza donc nka guhindurira ubuzima atari byo kwa ngo turaza duhure twite nta adresse ufite nsi ibyo byose ubikoze kubwo urukundo nkundaga muri hari ikintu utazi kankubwire rero buriye uzi ko ntangiye kukwisanzuraho cyane buriya mbere naragutinyaga ibaze numvaga nakubona nkiruka tekereza najyaga mbona nyine
makano kamahane ariko nkaguha n'icyubahiro cyo kuri mabukwe kumva mabukwe w'umuntu ntagupfa kumubwira ibyo ubonye ntagupfa kumwigiraho ugushaka umuntu wakubyariye umugabirega bakomeye ariko rero nanone n'uwakubyariye umugore n'abakomeye niba araho najya nanjye bigenza gute ubwo urumva na Jacob ntiyajya yisanzura kuba mu rugo rero iwanyu gusa nta wundi bugome nkuziho si no kugutinya cyane ahubwo ni ukukubaha mba numva nyine nkugomba icyubahiro mva hari ibyo nakubwira n'ibyo ntakubwira noneho nk'umurino minsi mvaga mfite complexe yo kuba waradusuye nta mwana mfite hibaza se buriya amabuko bari kumbona gute muri urugo koko ntabwo ziko ibyo twabiganiriyeho twarabiganiriyeho ariko nshobora kuvuga ati buriya nyine nk'umuntu mukuru aba yanze kunyereka ko hari ikibazo ariko kutagira umwana birabanga buriya rero urubyaro rutangwa n'imana sibyo kandi nzi yuko hariho igihe abantu bamara imyaka n'imyaka kandi umva ukavuga uti neza birandangiranye ku munota wa nyuma abasaza ababyara benda no gucura mama azi ko n'ubu nsigaye numva nshaka umwana ikibazo noneho yanze kujyamo oya mbwihorere igihe kizagera hari igihe yaza ugasanga hari imana itanga ishatse sibyo ibyo bintu ntibikagusiteresa mu mutwe ahubwo n'izo ntuza nako kavuyo kari mu mutwe waba utekereza umwana ntabwo ntekereza ko nabyo bitatumaza uwo mwana ako kanya uziko akenshi iyo uri kumushaka cyane ntabwo bikunda ariko noneho nk'iyo wabyeyi koko n'uvuga ngo urarangije ngo uraparitse ujya kubona ukabona ari ahita aza rwose nyine aba ujagaraye mu mutwe noneho wamara kujagarara mu mutwe na ya misemburo ikigendera Isubuzima ni iki? Bana ndananiwe, ndananiwe, banjye si igitambo. Isubuzima ni iki?